Ndabasuhuje bose, ndumva umutima udatera neza. Ndataguzwa nkatega n'uwanteruye, natabaza nyiramubande ikansubiramo. Ndabaza aho kunsubiza, ndacecekeshwa. Imbere haranshisha kandi nitwa Rwanda rw'ejo. Simba mu muhanda, unyumve neza, nuhaba kandi yarabitewe n'iyansi byiza. Dore ubuhanda buterwa nawe undera undererwa, burandocagiza nkarondorwa n'ishavu, amaherezo ndundurwe n'agahinda. Abana b'incuke barasundurwa n'ibisore by'ibiganga amasaha yose, nawe se w'umwana yayaraye. Kubona umwana ukambakamba akambakambana n'umukambwe, akamwangiza, akamwonona, akamwandaza, bwacya tukarata ababyeyi Rwanda ko twiha amanota, turi tayari ko inkoko irengera abashwi bayo, agaca gatera akagasaka bakaba kari hafi bakagatesha. Kuki utita ku bo wabyaye ahubwo ukabashyiramo impuhwe nkeya? Gufata umuhini ugahonda data, bwacyo ugafata umuhoro ugatema mama. Nzitwa uwande muri mwe mwembi? Nzasa nande muri rubanda? Nzitwa gahoro mu bandi bana, nitwe gahina aho nyuze hose. Nsaze ntyo, nsaze nicuza kuba uwanyu. Noneho mawe, ubwo mwemeye aka kanya nshira agahinda mu maso yanyu, mureke nze mbisabire gatoya. Muharanire amahoro, nkopere icyiza, nanjye mundengere nkure neza. Murakoze, murakaraba.